Alfa ni wowe mana ziringira fiti bihamya birenga kimwe yukuiteka ugira neza yewe fiti bihamya birenga kimwe yo yukuiteka ugira neza habihe cyangwa urupfu biza tumanye nkuvaho nabihe cyangwa urupfu biza tumanye nkureka ibibaya ndetse wanguye no mu rupfu nabonye ukuboko kwawe ubwo nabonaga bikomeye uraza urampumuriza umbwira amagambo meza nabonye ukuboko kwawe nabonaga nta nzira uraza urampumuriza umbwira amagambo meza nta yindi ndirimbo numva mu mutima uretse iyo kuvuga ngo Yesu warakoze nta yindi ndirimbo numva mu mutima uretse yo kuvuga ngo Yesu warakoze nta yindi ndirimbo numva mu mutima uretse yo kuvuga ngo Yesu warakoze numva nuzuye amashimwe warakoze mwana
warakoze.